guhora dusubiramo ibyabereye aha na benshi babizi bimaze iki ariko nabonye ubuhamya buri ku ma internet buhita bona umudamu muri prison iwacu mu Ruhengeri witwa Mwamini atanga ubuhamya mbona undi mugabo nawe watangaga ubuhamya ku Gisenyi avuga ukuntu bisha abantu bo ku Nyundo agasenyera depite Venansi Kabageni baje bavuye muri mitingi ndibaza ngo ubuhamya bwacu icyo bumaze kusubiramo nuko buha ingufu ubuhamya bw'interahamwe zitanga ku bantu bapfobya jenoside yadukorewe ni muri urwo rwego rero nemeye gutanga ubuhamya kuko ubundi igihe birangora utekereje neza nubwo bavuga ngo nicyo twasigariye ntabwo umuntu yafashe mu mutwe ibintu avuga ngo umunsi umwe bazabimbaza hari aho nshobora gusubanya na mama Speciose ngasubanya na Karasira ngasubanya na Aimable mugatangira gushyira ndute ibyo tuvuga ugasanga aho kubaka abantu ahubwo birabashyira mu rujijo ariko igihe mwumva ubuhamya bwacu mujye mutekereza ko ntawigeze abona ko azabaho akazicara imbere y'abantu bangana namwe barimo urubyiruko rwaduhigaga n'amabuye n'imihoro n'impiri bahawe n'ababyeyi akavuga ibyatubayeho icyo gihe umuntu ufata mu mutwe yari gufata mu mutwe ati byagenze bityo ibyo tubabwira ni ukuri kwatubayeho ariko buri muntu wese mu marangamutima ye hari uwabaga yataye ubwenge hari uwabaga yihebye hari no kuvuga uti isi yatuguye hejuru byarangiye nta n'uwari uzi ko nk'inyamirambo abantu bakigenda muri make rero ngarutse hano tugeze hano i Nyanza twageze mu masaha ashize nka 12 n'igice njye nkurikije uko nabibonye kubasubiriramo ko bamaze kudesida ko tutarenga aha bakeka ko nibwira cyane tukagera muri Nyabarongo turi bubacike bafashe icyemezo cyo kutuhagarika aha ngaha nk'uko yari abivuze noneho umusirikare umwe muri bo aravuga ati si ubu ko aba bantu bose bahagaze aha ngaha nta bahutu murimo ngo tutikora mu nda urumva buri wese kubera ubwoba abenshi bavuze bati ndi umuhutu ndi umuhutu batangiye kubona bamwe bakekaho ubututsi bikurikije prototype batangiye ku mututsi bararakara hari imbunda najyaga mbona mu mafilime ariko nayibonye ahangaha tumaze gushyiraho indabo hari abasirikare bahagaje hejuru y'umugunguzi umwe yari yambaye iyo mbunda ifite amasasu y'isheni ahita arekura ati mwese ari abahutu baje bakurikiye abatutsi ni abagambanyi ari n'abatutsi ubwabo muri Inyenzi mwese ni kimwe ntawongera kuvangura bahitse baturekurira mu masasu barashe nk'igice cy'isaha kirarangira abantu bose bahundagara hasi kuko ntawashoboraga kweshapa bose bari baratugose ntawushobora kuvamo ngo yiruke bamaze kurangiza iby'amasasu
abo basirikare yavugaga basubira mu modoka baragenda babwira interahamwe ngo nizisigare zikora cyo bakoze baratemye kugeza mu masambiri z'ijoro hafi n'igice abafite amatoroshi bayakoresha abafite udutara tw'udutaduha bakuye muri karitsiye hakurya bananiwe nabo barataha noneho ikintu cyabaye muri iyo joro abana b'abakobwa barimwo n'abasore baravugaga ngo mutubabarire muturekure noneho n'interahamwe ziravuga ngo abakobwa barimo batakomeretse n'abagore nibaze babakize abana barahaguruka ariko abagabo barimo bakomeretse barababwira bati ntimugende barashaka kujya kubangiza abana banze noneho nibwo babakuragamo ku ngufu ibyo ni byabaye muri iryo joro rya roonzi ro 12 mu gitondo hari kuwa kabiri mu masaha ya saa mbiri nk'uko yabivuze hari inkotanyi zaje ziza zitambuka zisa nk'izituberekera hariya hepfo ku gahanda kajya ku irebero noneho harimo abantu bavuga ko ari Karasira nawe yari arimo baravuga bati muri bari abantu mubona ari intumbi bari hariya harimo abantu bazima bakomeretse abandi barababwira bati ntabwo tuje gutabara inkomere turabizi ariko uwumva afite imbaraga nadukurikira mu by'ukuri mu bantu nk'ibihumbi bibiri byaguye aha nta bantu bageze kuri 40 bari bazima bahagurutse ubwo bamaze kuzamuka nabo interahamwe zabaga muri ako gace ko haruguru barabimenya baravuga bati ba bantu inkotanyi zamenye ko bahari kandi tutarasaka ngo dutangire no gukuramo amafaranga n'ibiki izi nkotanyi zari zifite amafaranga menshi baraza batangira nyine umuntu ku wundi ubwo iyo umuntu atanga ubuhamya nk'ubu kwivuga cyane ntibyoroha njye nari nakomeretse ku bw'amasasu ariko icyo gihe baraje nibwo bantemye imihoro ibiri urwo mu itako no mu rubavu ariko ibyo byose babaga bashaka amafaranga bakuramo amabije abadamu n'ibiki byose umunsi wo ku wa kabiri inkotanyi zahise barashemo interahamwe ebyiri muri abo baturimo barimo badusakasaka abo bazamutse barashe ebyiri n'intumbi zabo kuri videwo ya hano muzajya muzibona bari hirya hagana hirya barikanga batuvamo baragenda umunsi wa gatatu nibwo interahamwe zavuye kwica inyamata zaje mu masaha nka saa sita saa saba babura inzira yo gucamo baba buroke baturuka hirya noneho bashaka bamwe imodoka ngo baziducishe hejuru abafite ingufi bati ntibyakunda ariko ubwo ngo bihutaga baje gutabara imiryango yabo yari hano haruguru ku mashuri kubera ko bari bavuze ngo inkotanyi ziri hafi kandi amafamiye menshi y'interahamwe yari ari kuri aya mashuri yo haruguru noneho batangira nyine gukura intumbi mu muhanda nuko nguko nagize amahirwe y'uko bankurura bakanshyira munsi ya kiriya giti mubona hariya kiracyahari kuri uwo munsi urumva byo kuvuga ngo imvura yaragwaga izuba rikatuvaho intumbi zitangira gutumba kuvuga ko abana bato bonkaga amabere ya ba nyina bayatemye amaraso ava ibyo byose murabyumva niko byari bimeze hari mu twana dutoya nabo n'uwo ngo wa Aimable n'impinja zariraga ku wa kane dutangira kugira inyota inzara n'ibiki abana bari barimo bakajya bashaka kujya gusaba amazi hari haruguru haza umugore niba nibuka neza bamwitaga Margarita azana amazi ya dedeti ari mu kabido
atangira kudistribuye inkomere ziryamye aho ngaho noneho nibyo nibaza harimo umusirikare ukomeza asa nk'uducunga ariko wambaye imyenda ya gisirikare y'aba exfa ariko uburyo afata gasuwe yacu naravuga gasuwe atuye umuntu n'umukristu cyangwa n'inkotanyi irimfiltre mu basirikare bahano kuko yaratubujije aratubwira ati amazi bongera kubaha ntimuyanywe araroze kandi abana banyu ntihagire uwongera gusubira hariya haruguru kuko ntago muri bamwe ubwo iby'amazi turabireka twari mu ijoro ryo kuwa kane ubwo ni ukwihuta ubwo twatangiye kumva abantu bacukura noneho abari bagifite umwuka bavuga bakavuga bati noneho barimo baraducukurira bagiye kuduhamba kuko hari indege yari yaciye mu kirere numva bavuga ngo ni satellite bati bagiye kuduhamba ahangaha abandi bakavuga bati uburyo barimo bakora ninjoro bashaka kuba ari inkotanyi twaje kumenya ko arizo babana bajya guca imisigati mu rutoki nibo batubwiye ngo ba bantu barimo bacukura ngo bambaye bote tumenya nyine ko ari inkotanyi ariko ubwo nuvuga ngo ku munsi wo kuwa kane za nterahamwe zamaze gutwara imiryango muri bisi haje kugira ikintu cya karume nini cyane ukumva n'ibintu byo kurasa bisa nk'ibyatuje hasigaye ibikomboro biva muri ka Kanombe bijya hari akwirebera noneho ubwo kwa gatanu mu gitondo mu masaa yine nibwo twabonye urubyiruko ngo rwarokotse Nyamirambo na za Kivugiza na Mumena bayobowe n'abasirikare bake cyane bageze nko kuri batanu cyangwa bane nibwo baje bashakisha abantu b'inkomere bari muri twe donc bari mu ntumbi zari ziri hano iminsi yacu itanu yagenze ahangaha kuwa gatanu ku itariki 15 nibwo batuzamuye kare nigeze kuganira n'umwana tuvugana arambaza ngo se umuntu ari hano kubera kutarya no kunywa ko hari igihe amaraso agushiramo n'ubwenge bukajya butakara mwabayeho hano mute njye navuga ko ibintu byose n'Imana ibikora ntabwo mperuka guta umutwe ari musaza wanjye usezeyeho ku itariki 11 bakimara kuturasa ariko nyuma yaho nk'iminota nk'icumi ubwenge bwanjye bwari ku gihe n'amasaha narayabaraga n'iminsi nkayibara kandi ntafite icyo nyibariraho bitewe n'uko jenoside itangira abana bacu twari dufite abana babiri bari baragiye Burundi ku itariki ya 8 batwirukanka naho twari twahungiye umugabo yagiye ukwe ariko njye bampa amakuru ko yapfuye ku buryo rawiti nageze muri eto nzi ko yapfuye ni ukuvuga niziritse ku buzima ko nari mfite abana babiri bahungiye Burundi numva ntagomba kubura umwuka kugira ngo ntazaburana ikindi navuga ni uko imbaraga z'abarisikape nkeka ko bazikura mu kaga babonye njye nagize amasikatrice ari fizike byabaye birebire kuko inkotanyi
muruko kutweva kwa dukura kwirebero batujyana kuri sende eta yanje fizike yari mbi cyane kuburyo bafashe icyemezo cyo kudiringana minuari banyohereza muri Kenya njyanwa na Nations ni nizo zamvuje kandi bari bansize muri eto rero ibikomere by'umutima w'abarescape nkeka ko arizo mbaraga zabo ntabwo ari by'umubiri buri wese afite uburyo yababaye ariko Imana iramufasha abaho n'abatayemera igihe cyabo kizagera ababyemere ko hari ahantu uva ukabona ko atari ku bushake bw'umuntu ngiye muri detaye z'uko narokotse wasanga atari ku mbaraga z'abantu ariko si ibyo byatuzanye icyatuzanye ni uguha mesaje urubyiruko rwacu abana b'u Rwanda kugira ngo ibyo byabaye biri ukuri birimo ko umuntu arya undi umuntu akanywa amaraso y'undi kuko izo nteramwe barazibwiye ngo nimushiri ku bwoba mukanywa amaraso yabo murakorana imbaraga ndumva rero atari umurage umubyeyi akwiye guha umwana we ibikomere fizike by'abarescape bikwiye kubabera imbaraga zo kubaka igihugu cyabo bagafasha inkotanyi bagafasha ubuyobozi bwiza buhari kugira ngo nibura amaraso y'abacu abe yaramerekeye kure batubwiye ko amaraso yacu yatembaga aturuka hano akamanuka umuhanda wose mu by'ukuri ntabwo akwiye gupfa ubusa kandi abana bacu bavuyemo abata umurongo ntabwo byari bikwiye iki gihugu gikeneye imbaraga zabo gikeneye ubumwe kuko kubona hariho nanone abarwanya urwo rugamba bakaturokora uyu munsi bamwe bakaba batari kumwe natwe nabyo birababaje byongera agahinda ku mutima w'umuntu abana bacu rero hari uwambwiye ngo imbaraga nazikuye hehe zo kuba nkomeza ubuzima bugakomeza icyo nifuriza abana bacu ni ugukura bakaba ababyeyi kuko umubyeyi niwe wumva uburemere bwo gukugira igihugu kugira aho urerera umwana akabona ishuri akiga akaba umugabo akitunga ibyo biguha imbaraga naho ubundi umutima wacu warashengutse ku bwa bamwe n'imva z'abacu barimo kuko abona abuze mu muryango wanjye ni benshi ariko iyo mva ibigomba kuvamo imbuto zigaragara iyo fumbire igafumbira iki gihugu murakoze murakoze cyane mama Agnes ko kudusangiza urwo rugendo wakoze ariko kandi usoje uduhumuriza uduhaye impanuro nziza zo ngo kwizirika ku buzima no ku munota wa nyuma wabaho no ku munota wa nyuma wakora ikindi ntabwo dukwiye guhangana n'agahinda cyangwa se gutakaza icyizere murakoze mbere na mbere nk'umubyeyi mbanje kubwira uwo ari wese uri aha ngo nkore ukomere ihorere dutwaze kubera ko tugomba kuberaho abacu nanjye nari ntuye Kicukiro hariya hafi nka metero 500 karasira yavuze metero 800 twari hafi ya eto ariko kubera ko urugo rwacu rwari rusanzwe rutotezwa hari abantu bari badutelefoniye batubwira ko tugoswe twari turi imfungwa imbere mu rugo guhera ku itariki ya 7 mu gitondo
kuyamunani kuyakumunani ho nta na telefone twa tugifite kuyakenda bararasa kuri portaye dupfumurira ubwo twari dufite rwisimpure tujya kwihisha ntabwo byari byoroshye ariko twumva binjiye batangiye gutwika no gusahura no kudutuka izi ngegera ziyehehe noneho dutegereza ijoro n'iyumvura yo mu kwa kane kuva mu rugo kugera kuri eto byadufashe ijoro twahageze mu gitondo saa kumi nabwo tufashijwe na ya mvura imvura yafashije abarisikape cyane twinjiye mu itorero ku itariki ya cumi ndibuka ko twinjira abantu benshi babonye Kanyabugoyi kubera ko bari bamuzi nk'umuntu uharaniraga uburenganzira bw'abanyarwanda bakumye amashyi kandi natwe tuhageze kuri iyo tariki ya cumi ibyo Karasira yababwiraga aravuga ati tubugeze ku butaka bwa ONU nta kintu abasirikare ba Mwari bazadufasha nibwo ibyo Karasira yavuze bahise bashyiraho amakomite harimo komite y'isuku nk'iyo bari barimo komite yo kumva amakuru ya information harimo komite ya logistique yo kujya gushakira abana n'abantu bananiwe ibyo gufungura hari harimo sinibuka n'ibindi ariko hari amakomite nk'ane hanyuma njye rero kuko ntabwo ibintu by'uburenganzira bwa muntu cyangwa ibintu byangajima najyaga inyuma ya Fidele nkamenya inyuma nkamenya umuryango nkamenya ibindi simbikurikire ntabwo nigeze menya ko yagiye kureba abaminwari njyewe ahubwo nari ndimo mpumuriza abamama batoya twari kumwe kubera ko kuri iyo tariki ya cumi niwo munsi wabaye wa nyuma w'icyizere twari twizeye rwose ko nta kibazo ariko aba bamama bakavuga ariko ngo banza intwari zagenda nkababwira ntabwo bishoboka nimuhumure ndetse no kubera iyo mpamvu rwose ndibuka ko uwo munsi nabafashije kumesa amarange y'abana babo bari bafite impinja bigaragara ko twari tuzi yuko tugiye kwatura mbese twarokotse ndetse n'ikibigaragaza tuba mu rugo twebwe twitwaje n'amavarisi n'amapasiporo nabwiye Fidele ngo turebe imyenda myiza nyine tugiye muri ONU tuzi nyine ko bazaduhungisha kuko nta n'ubwo twari twagiyeyo twebwe gusa ari ukuvuga ngo ni uko ari contingent belge abaminwari muri iyo minsi baraje bazaga mu makaritsiye bafite imbunda bwaca imbere yo mu rugo bakatuganiriza bakatubwira ati muhumure tuje kubarinda ntacyo muzaba bakaduha nimero y'amatelefone nimugira ikibazo muzadutelefone ndetse twavuye mu rugo hari imiryango twatabarije ariko ntibayitabaye barayohishe rero twagiye twumva tumeze nk'abantu bagiye muri ONU tugenda twitaje ibyangombwa byose uwo munsi rero wabaye umunsi w'agahenge ku itariki ya cumi na rimwe yenda nuzuze Karasira habaye umuvumo iteye ubwoba baraza abantu b'abasirikare baza kujunjura ngo abahutu bahahungiye bibeshye batangira kujunjura nyuma ya saa sita batangira kujunjura nanone baza kujunjuramo abantu abazungu abamiratre abarongowe n'abazungu cyangwa abarongoye abazungu abantu bose bafite raporo n'ibintu by'abazungu n'abakoraga muri za organisme onisien mbese haba kujunjura bigaragara neza ko hari ikintu gitegurwa abantu barikanga ndetse ndibuka ko hari umuprofeseri umwe w'umuhutu wari wanze kugenda aravuga ati si bajunjura ni ibiki yari afite umugore w'umuzungu Kanyabugoyi aramubwira ati genda udapfa urumva bari bateguye byari biteguye neza cyane bari biteguye ku buryo bajunjura kijya kimbabaza ntabwo bajunjuyemo umwana w'umututsi habe n'uruhinja bajunjuye gusa ibirebana n'abazungu ku buryo ngewe ubugambanyi iteka ngewe mvuga ko hariya muri leta buriya bugambanyi yari rasizime kuko iyo haba abazungu ibihumbi bine haba harabonetse imbaraga zo kugira ngo babakize
turabibona ibyo karasira yavugaga urwo rugendo siri rwandu uvuga nibirebire ibyo twaboneye mu nzira nibisanzwe biteye ubwoba birengeje ubwenge ako kare nongeraho gato nuko mubabare mfite habaga harimo abasaza abana abantu babaturage guhera muri 59 bindushye batabonye amashuri batize babeshwagaho n'ukwezi n'izuba n'ibihe gusa nta kindi leta ibamariye ariko bari kumwe natwe abantu nyine harimo aba intellectuels kandi barangaje bazi ko n'inkotanyi ziri i Rwanda abandi ntibari bazi ko n'inkotanyi zihari ntibari bazi Muhabura nta kintu bari bazi hari abasaza hari abakecuru hari izo mpinja hari ababyeyi bahetse abo bana b'impinja muri urwo rugendo rw'indengakamere umuntu abura n'amagambo yo kuvuga wakoresha igifaransa wakoresha ikinyarwanda ntiwabona ayo magambo induru zivuga ku misozi amafirimbi inyenzi ze muri leta zirabacitse bagenda bica twagiye dusimbuka imirambo y'abana bacu turagenda kandi nshaka kongeraho byari uruganizi cyane ku buryo hari harimo inoperasiyo militeri iteye ubwoba ku buryo twihunamutse kuri Godiyari dusanga abasirikare basaka twe tugifite ibikapu umuntu yakurusha la vie jusqu'à dernière minute maze rero badusaka nyine birimo n'iki batwambura badufuza nuko bigaragara neza yuko twagoswe hirya no hino kubera ko twashaka gupfumura ngo tujye kuri CND rero dusange inkotanyi twatwamenye ko zageze no kuri stade twavuye muri tariki dushaka hanyuma ikerekana ko byari ibintu biteguye neza preference aho acaho aravuga ati izo ngegera mutazicaraho mu mihanda kubera ko abazungu bariho bahunga bajya kuri ku kibuga cy'indege bagombaga gushaka ahantu rero baza kutwicira hihishe ni nayo mpamvu baje gushakisha kuri uyu musozi wa Nyanza ariko abandi bantu batubwira ko no muri 63 hano hantu bahiciye abatutsi batagira ingano ni umusozi w'amateka y'urupfu rw'abatutsi urumva arenzaho arabivuze Aimable yababwiye ko yabonye bagosora azamuka baje guteguraho bagombaga kubagira abantu yari operasiyo iteye ubwoba no kuri Sonatube rero tuhageze ibyo karasire yababwiye ukuntu badushoreraga twari dufite n'amajipi imbere twari dufite amajipi inyuma hari interahamwe nta kintu kibazo nko kubona harimo abana b'interahamwe bafite inkota zibasumba abantu yenda n'umugabo wanjye ukabona akana kangana urwara kagufi inkota isumba mukubise urushyi amwambuye ingofero amwambuye rinete batangiye kumukoba ibinyamakuru byamagana Habyarimana bizongera kwandikwa nande ngiye nkavuga ni buriya we baramwica ariko nge ntibanzi nkashaka kumuproteja nkamuhisha ngashaka igitenge ngo ndamutwikira mu maso kuriza ku munota wa nyuma mbese ubibona neza aho tujya tugiye gupfa ariko iyo abantu bagiye gupfa nubwo twari tunaniwe cyane hari igihe cy'imvura uretse iby'inzara byo nta iyo umuntu afite urupfu ntabwo yumva inzara ntabwo yumva inyota ariko abantu barirukaga kubera ko ari babishye ngo bagiye kutugaburirira Inyanza ya Kicukiro tunaniwe urugendo ruteye ubwoba ntababona amagambo njyewe ikintu nari nashatse uyu munsi kuvuga kuko ibyanjye birasa n'ibyanyise cyangwa karasira twese turi ibisenzegeri mu mutima cyangwa ku mubiri ariko dufite ingufu izo ngufu nizo warumbajije ngo nazivomye hehe nazivomye mu maraso y'abana b'inkotanyi banyuro batworoshe baturokora kuba bari abana nk'abacu kwabona abana batoya baremeye uko bakuye nk'izo nzugi zo guhekaho banyisi nabaye Aimable nkumva mbafitiye umwenda numvaga mbafitiye umwenda nkiva mu mirambo nkavuga ngiye nakora iki kugira ngo niture izi nkotanyi niture igihugu izindi ngufu nari nzifite
kwera ko umugabo wanje ubuzima bwe bwose abamumenye yabayeho arengera abantu bababaye imbabare twabayeho ubuzima bwacu bwose ntabwo nza abana banyuze mu biganza byanjye ntituza abantu kuva kera cyane rero numvaga mufitiye umwenda nubwo mbere ntari ntabwo narangaje nkawe nta nubwo nari mfite ubwenge nkawe numvaga mufitiye umwenda ukomeye kuko indoto ze ntiye yarashoboye kuzirotora nkavuga ntibyari byose aho ari ntazangaye ikindi izindi ngufu nari mfite nagize amahirwe tugeze ibyumba mvugira kuri radiyo Muhabura abana banjye batarabica umwana wanjye mu bishe afite 13 bahizi yakundaga inkotanyi cyane ngo abwira abandi bana bo kwa Karinzi nabwo nabo barapfuye ngo aravuga ati rero mwese mubonye mama kuko abandi bari bapfuye ati mwese uko muri 25 mama zaturera ati ariko ntituzamurushye nkumva afite umwenda rero wo kurera kubera ko Tsiri yakundaga abana cyane hanyuma izindi ngufu zikomeye ngiye nzivoma mu mpanuro ya Perezida wa Repubulika kubera ko nta mwaka nta jambo na rimwe avuga ngo ntakuramo imbaraga zo kubaho n'imbaraga numva ko mufitiye umwenda nawe kubera ko iyo adaha inkotanyi kugira ngo basohoke baze kudutabara n'ubu nta haba harazimye ubundi ikindi nkumva mufitiye umwenda kubera ko niwe waduhaye uyu musozi wa Nyanza kugira ngo tuwushyireho ubuhukiro kubera ko iyo tuje hano i Nyanza aho bo barangirije ubuzima twebwe twumva ari nko kwivuko ni ahantu dukunda cyane rero iteka ryose numva njyewe mfite umwenda niyo mpamvu nkunda abana baba bo muri ARG baba JRG baba bapfakazi ikindi kandi kimpa imbaraga mpita nibaza ngo se abapfakazi b'intwaza intwaza ni incike hano mu Rwanda babona izina ryiza nkavuga se kuki intwaza ziriho kuki intwaza zakomeje njyewe ufite abana abandi batatu n'abandi benshi nyine na bose baheje njye ndavuga iki nkumva mfite umwenda nta nubwo ndawurangiza ariko nkongera nkagira umwenda kubera ko nanone Kanyabugo yaharaniraga ubutabera nkavuga se ni gute umuntu yacucika ibyatubayeho ugasanga interahamwe zatwishe ziridegembya njye nkindiho nkumva rero ari uburyo bwo kubarenganura kubera ko iyo umuntu yapfuye nibura uwamugiriye nabi agahanwa ku bwanjye numva ari ukurenganurwa kandi nanjye ku giti cyanjye nkumva ndarenganuwe iyo hagize uwuhanwa ntabwo uruhanwa ari ugupfa numva ndenganuwe nkaharanira rero kugira ngo ndenganurwe kandi ndangize umwenda Kanyabugo yiyandaze kandi n'ikindi gikomeye umurage dufite wenda tugira Imana ababyeyi cyangwa twose twize gusaranganya twabayeho dusaranganya buri gihe dusangira tugasaranganya igihe cyacu tugasaranganya umutima wacu tugasaranganya itwo dutunze twabayeho tuzi ko ubukungu ari abantu ntabwo tuzi dutinda ku bintu twabayeho tuzi ko ubumuntu n'ubuntu ari cyo ndangagaciro nabyo rero byagiye bimpa ivomo rihagije ubundi rero nari nasabye ngo uyu munsi koko nshimire byimazeyo mpereye kuri Perezida wa Repubulika n'abandi bose bakoze kugira ngo tube tuyishinga mpere nigeze gushaka kuba umusirikare tugeze ibyumba nabwiye abasirikare ntembe yenda ntabwo
nzamenya kurasa ariko basinzaje mbamesera cyangwa mbatekere umusirikare yarandebye aravuga ati ntago bishoboka hakuri umusirikare ariko nagira ngo mbwire abasirikare bari hano ndi umusirikare turi abasirikare mu mutima ibyo nkisi yavuze ati ibikomere bikivirirana biri mu mutima nibyo budufasha guhora turi abasirikare kandi turabatanguha ntidushobora n'umunsi n'umwe kugambanira igihugu kubera ko nitwe tuza aho twavuye twavuye munsi y'ubusa iyo umuntu ari mu muhanda umuntu areba gutya ntago wamenya ngo dukenyereye ku ntimba wagira ngo turi abantu nk'abandi ariko n'ikindi kintu buriya kivuna umucikacumu kituvuna ugomba kubaho ubuzima bubiri ukabaho ubuzima nk'ubw'abandi hanze mu kazi ukaba nk'abandi ariko ufite ibyawe wihariye kandi nta muntu ushobora kubishyikira buri wese kuko wa mugana afite n'isufuranse usengiriye rero bisaba ingufu nyinshi ariko nagira ngo nsezeranye igihugu ko izo ngufu tuzifite kandi nsezeranye igihugu ko turi abasirikare ku mutima kandi mbabwire ngo imbaraga nubwo mureba ngo njye mfite imyaka 68 ariko njye nkunda kubwira abana banjye bo muri aherije ko mfite 25 kubera ko njye navutse muri 1994 ku itariki 4/7 mbabwira ko mfite ingufu z'imyaka 25 mbese ni ukuvuga ngo turi bashya ni ibyo ngibyo cyane cyane merci